reka nongere mbasuhuze ari nako mbaha ikaze mu mudahima kubana natwe hano kuri iyi sheni ya Icyizere Family TV mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Inshuti zacu, uyu munsi turi ku itariki enye z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025. Nk'uko mubibona mutangira mu mashusho, ababyeyi barimo bararira, turi mu modoka turimo turagenda. Ahangaha murabona ko twafashe imodoka turimo turagenda. Ejo ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025 hari inkuru y'akababaro yatugezeho, kubera ko twari turi ahantu kure. Rero turavuga uko biri kose ejo tuzayibakurikirana. Naza kuziguha mu kanya. Aha tugeze rero ni aho bita ku Mugonero mu karere ka Nyamasheke, turimo twerekeza mu karere ka Karongi. Hari umwana wagize impanuka ejo ku itariki 3. Uwo mwana rero akaba yarahetse undi, uwo mwana wari uhetse undi afite imyaka 16, uwo yarahetse nawe akaba afite imyaka 14. Wari uhetse undi rero igare rikaba ryarabatuye hasi, wari utwaye agahita ahasiga ubuzima. Wari uhetswe rero we yaje gucikamo akaguru. Iyo nkuru rero yangezeho, ndavuga ni ndayibakurikiranira kandi nyibagezeho 5 kuri 5. Abo bana rero bakoze impanuka bakaba barajyanywe bya Mugonero biherereye mu karere ka Karongi. Akaba ariho umwe ari kuvurizwa, undi akaba ariho bagiye kumuvana kugira ngo bajye kumushyingura. Amakuru nabuze none kugira 5 kuri 5 batangirana umuhango wo kumusohora ubwo dukomeze bamushyingura, dusozanye ku buryo igikorwa cyose ndavuze ngo ndakibagezaho 5 kuri 5. Ahangaha dusohotse mu karere ka Nyamasheke twinjiye mu karere ka Karongi dukomeza hejuru ku bitaro bya Mugonero. Ahangaha rero tukaba turenze akarere ka Nyamasheke, tukaba twinjiye mu karere ka Karongi. Ahangaha ni ku rubibi ruhana uturere tubiri tugenda duhanira imbibi, aho akarere ka Nyamasheke gahana urubibi n'akarere ka Karongi. Iri korosi mubona rikaba ari korosi ryanditse izina, rikaba ari korosi ryanditse amateka maremare. Uyu muhanda utarajyamo kaburimbo, iri korosi umuntu wese warigeragamo yasengaga Imana, buri wese agasenga Imana yo mu ijuru. Iri korosi rero bituma baryita dawe uri mu ijuru. Ni kuri dawe uri mu ijuru rero abatahazi niho hahangaha mubona ikorosi rikata ryisubiramo risa nk'iryizenguruka nk'umukandara. Iri ni ryo korosi rero bajya bita kuri dawe uri mu ijuru. Ngira ngo iyo mpagaze hano neza muraribona neza uburyo ryigoronzoye. Kugira ngo umuntu yakataga imodoka rero arimo aramanuka cyangwa arazamuka byasabaga umwanya muremure, kuko wari umuhanda w'igitaka kandi harimo imvura yaba yaguye noneho ikaba yamanuka ikageramo hariya hasi cyane. Aha tugeze rero ni aho bita kuri Ngoma twinjira ku bitaro bikuru bya Mugonero. Ahangaha akaba ari kuri Ngoma, kuri arete yo kuri Ngoma. Ahangaha rero nanone tugeze tukaba twinjiye ku bitaro bya Mugonero, aribyo byitwa Ngoma. Ibitaro bikuru bya Mugonero nibyo by'ibi ngibi. Murabona ko tuhinjiye tayari, tugiye mu gukurikirana umuhango ugiye kuhabera wo guherekeza uwo mwana wishwe n'impanuka y'igare. Akaba ari byo tugiyemo kugira ngo dutangirane namwe mukomeze murebe uko byagenze. Ahangaha rero aba ni ababyeyi be bari bavuye gusohora umurambo muri moruge. Murabona hano ni mu bitaro imbere indani mu majaride turimo turagenda dusohoka, kugira ngo murahabona aba ni ababyeyi b'uwo mwana nyine witabye Imana. barimo baragenda
nari mbari inyuma ndimo ndagenda ngira ngo mbibagezeho byose nk'uko mubibona. Aha, komezanya. Abatazi ku bitaro bya Mugonero rero ni aha ngaha, ni uku nguku hameze, ngira ngo murabona ni ahantu heza cyane, ahantu hateguye, ahantu hari jaride, ahantu hari indabo, ahantu abagenzi bagenda banyura harasakaye, ntabwo ushobora kunyagirwa waba uri mu mvura. Ngira ngo murabona ni ahantu hameze neza cyane hajyanye n'igihe, hari iterambere riri hejuru, rya terambere riba riri hejuru, iterambere igihugu gikeneye ko ahantu hose haba hafite isuku hameze nk'aha ngaha. Hari abatazi rero kuri ibi bitaro bya Mugonero aho bita kuri Ngoma, niho haha ngaha, ndahabatembereza rwose 5/5. Mwebwe icyo musabwa ni kubana natwe tugatangirana kandi tukaza gusozanya. Ngira ngo nkwibutse, niba utarakora subscribe ukande subscribe ndetse ukande kunzogera, amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho bijya kugereraho isaha ku isaha, ntukajye ucikwa n'amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho isaha ku yindi. Njyewe nshuti rero Isaac uri kubagezaho uyu muhango wose, nabwiye ko ndi bubitangire kandi mbigeze ku musozo, mumenye iherezo ryabyo aho biri buze gusoreza. Nimucikwe rero cyangwa ngo mujye kure yacu. Abantu benshi barahangayitse, ariko nshuti nimuhumure, Yesu agiye kuza bidatinze. Nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. Nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. Reba nawe ibyo duhura nabyo, witegereze ibyo tubana nabyo, ubukene, ubupfubyi, ubupfakazi, ariko Yesu azaturuhura. Nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. Nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose.
ubana w'ibyo duhura nabyo, witegereza ibyo tubana nabyo, n'ubukene ubupfubyi ubupfakazi, ariko Yesu azaturuhura. nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. N'amahoro twasezeranijwe muri iyi si yangijwe n'icyaha, kereka igihe Yesu azabaje akatwijyanira mu ijuru. nyuma y'ibyo tubona, nyuma y'amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'ibyo mibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. nyuma y'ibyo tubona, nyuma y'imibabaro, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'amarira, nyuma y'imibabaro tugirira muri iyi si, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. Yesu azaza ari igisubizo cya byose. azaduhanagura amarira, Yesu azaza ari igisubizo cya byose. Yesu azaza ari igisubizo cya byose. nyuma y'ibyo tubona amarira, ishavu ndetse n'agahinda, nyuma y'imibabaro